Kasamwe hajya hazabona amazina Yes. Ahangaha murabona ukuntu byari bicibwa twinjiraga dore umukobwa ngarambona nawe agahita yunama kugira ngo yishe kamera, umva kamera irakubona cyane kandi uri umufana w'igikona biragaragara. Ahangaha twari turimo twinjira ku mahoro rwose, twari tumaze gucika umurongo wari mwinshi cyane bya hatari. Twari turimo twerekeza mu mahoro nk'uko muri kubibona aho ngaho ndimo ngenda afata udufoto cyangwa se amavideo kugira ngo mbashe kuba nakwentetininga mu buryo busanzwe bwanjye. Turakomeza ngenda mbere ukuntu twinjira mu mahoro. Hano nta kavuyo kaba gahari, buriya akavuyo kaba kari kuri gate nyine aho basikaningira amatike. Ahangaha urabona tugeze twari turimo twurira muri ya ma esikariye. Hano twari tugiye guhita tuzamuka, dore twazamutse. Ahangaha ndimo nzamuka muri stade ndani ahangaha rero twari tukiri hanze. Reba umurongo uri hariya inyuma, ahangaha mu migina hamwe hepfo, dore ko muri kubibona ngira ngo muri kubona ko ahangaha ari hafi rwa rusengero rwa ADEPR ruriya rw'i Remera. Umurongo wari mwinshi, twari twageze mu mahoro, ariko umufana wa APR yari mwinshi cyane, ku buryo bigaragara ko hano kuri ino stade uyu munsi Rayon Sport itsindwa 2-0 na APR. Ahangaha ubona ko APR yarushaga abafana Rayon Sport rwose. Ahangaha APR yaciye impaka, kandi bigenda bigaragara ko iyo umukino wahuje APR cyangwa imikino APR yakinnye mu mahoro, bigaragara ko APR ikomeza kudomina Rayon Sport ku byerekeye abafana. Nta gihindutse rero Rayon Sport nititonda APR izayicaho ku mifanire, cyane ko abafana ba APR basigaye bagaragaza ingufu nyinshi mu mukino APR irimo ikina, kuko ubona ko ntabwo bakicara. Ariko habayemo udushya twinshi kuko buriya wa mufana wa Rayon Sport bwo APR yamaraga gutsinda igitego hanyuma agahita agwa igihumure. Burya nari hafi yiwe, ariko mbabwiza ukuri byari uriya mufana nta kibazo yari afite, ahubwo byabaye nyine nk'ibintu byo kutwiyumvisha uburyo Rayon Sport itsindwa igitego cya kabiri, nyine kubyakira binamunaniye. Ariko umufana rwose nta gihumure yaguye wapi, kuko uriya mufana yamaze iminota ingahe yongera aragaruka anongera nancaho yewe. Rero muri kubona ko stade yari yakubise yuzuye. Ahantu nari nicaye nanakangurira abafana bareba umupira ku mahoro kujya bazinduka, kubera ko kuzinduka aribyo byiza, bitewe n'ukuntu nyine wazindutse wicara ahantu ushaka. Rwose nari nicaye inyuma y'izamu ntabwo reba match neza. Byaba byiza rero mugiye muzinduka tukicara nyine ahandi umuntu aba yegereye abakinnyi, hamwe abafana ba APR ya fan club ya niba ari zone 1 niba ari online, hamwe baba bicaye hafi ya bariye, niho hari umuntu aba areba match neza. Naho iyo ugiye kurebera match nyuma y'izamu, mbabwiza ukuri nta kintu ubona habe na kimwe. Dore ahangaha rero nkuko muri kubibona, ahangaha umupira wari urangiye, match yari irangiye, imaze gutsinda Rayon Sport ibitego 2-0, itegukana igikombe cya Peace Cup rwose.